Nyagasani mwami Imana yacu, Mana ikira neza, Mana ikiranuka, turagushimye kuri umukozi w'umuhanga, tugushimye kuri Imana ikira neza. Akanya nk'aka ngaka, njyewe umushakazi wawe, nje gutanga ubuhamya busumbuka n'abantu bose, kugira ngo bugire aho bavana, bugire aho bashyitsa. Mwami Imana yacu, abafite ibibazo bikemuke, abafite intambara zikire, abafite uburwayi bukire, kubw'ubuhamya bagiye kumva. Ndakwinginze kugira ngo ubimfashemo kandi bazabwumva buzabagira umumaro. Urakoze kugiye kubana nanjye mu izina ryawe Yesu Kristo. Amen. Mu bukobwa bwanjye mbaho ndi umukristo nkorera Imana, natangiye agakiza ndi umwana mutoya nsengera muri Korodo Dimashi. Icyo gihe twasengeraga kuri paruwasi ya Gasave. Ubwo nabayeho ndi umwana muto nkora umurimo w'Imana muri korari y'abana. Igihe cyarageze baraducutsa njya muri korari nkuru ariyo nkoreramo yitwa Korari Byiringiro. Maze gukura numva ko nta kindi kintu njyewe nkwiriye gukora. Murabizi ko iyo umukobwa akuze nta kindi abarindiriye ari ugushaka umugabo. Ubwo rero igihe cyarageze nanjye niyumvamo ko nkwiriye gushaka umugabo. Njya mu masengesho ndasenga mbwira Imana ni rero Mana, dore ndashaka gushaka umugabo, ndakwinginze kugira ngo umurugo kandi umumutware unkwiriye. Ubwo rero igihe cyarageze Imana yumva gusenga kwanjye, Imana iza kuma fiance ariwe turi kumwe. Ubwo rero twaje gukora ubukwe, tumaje gukora ubukwe tukora ubukwe bwiza nk'uko Imana yari yabivuzeho. Ubukwe burarangira nta kibazo. Bumaje kurangira ubwo ngubwo twebwe ikintu twahise twiyumvamo yuko umuntu yabaye umugore nta kindi abarindiriye abakwiye kwitwa umubyeyi nk'uko abandi bitwa ababyeyi. Ubwo rero igihe cyarageze mbwira umugabo nti turangije gukora ubukwe, ariko nubwo turangije gukora ubukwe ubu nta kindi kintu tugiye kwitegura umwana azavuke, asanga hari ibyo twamuzigamiye, hari ibyo twiteguye. Umugabo rero kuko ni umugabo unkunda kandi Imana yamumpaye ibizi, kuko yeza ko mu mugabo Imana utazihangana ikigeragezo twari tugiye kwinjiramo ntabwo byari gukunda, ariko Imana yantoranyirije neza, Imana ntihabwe icyubahiro. Ubwo rero igihe cyarageze tubona umwaka umwe uruzuye. Umaje kuzura ntangira kubona abo twashakiye rimwe barabyaye, ntangira kubona abashatse nyuma yanjye barabyaye. Ndangije nti karabaye, ndangije kubyumva ndavuga nti nibi nibiki bitubayewe. Numva imitima itangiye kuba myinshi, numva ntangiye kujajaza umutima, numva akababaro gatangiye kuza, numva agahinda, kuko najyaga ndeba abo dushakiye rimwe nkabona barabyaye, njye nkareba ukomeze, noneho ntangira kumva umubabaro. Ndangije ndavuga nti ubu ikintu ngiye gukora, ngiye kujya gusenga numve ibyanjye ukuntu bimeze. Ahantu nuye rero hari umusozi wa Gacuriro, bari bamaje kuhimura abaturage. Ndangije ndavuga nti reka ngiye gusenga. Nanjye hari ikizu bashenye ariko abantu bajyagamo bagasenga Imana ikababwira. Ubwo njyamo ndasenga, ngiye gusengana n'abandi, umuhanuzi aca hirya arambwira ati umva madamu, ati ikigeragezo winjiyemo ni ishuri, ati kandi iryo shuri winjiyemo ugiye kwiga, kandi muri uko kwiga kwawe uziga umwana w'umuntu. Ibyo bintu bingwa mu matwi numva ndumiwe, kuko ngiye mu bwanjye nabayeho ndi umwana nta kibazo mfite, nari ngifite ababyeyi kandi nunda cyaba afite, mbaho ndi umwana utese, mbaho ndi umwana ukuriye mu Mana, nta bigeragezo nari nzi, nta bintu by'ishuri ry'Imana nari nzi. Mbega abimbwiye numva ndumiwe ndataha. Maje gutaha ntekerereza umutware wanjye ibyo bambwiye. Nibambwiye ngo ikigeragezo twinjiyemo ni ishuri, kandi iryo shuri twinjiyemo tugiye kwiga umuntu. Umugabo arangije arambwira ati nidukomere twige turebe n'icyo kigeragezo igihe Imana izakidukuriramo. Mfite umugabo rero arihangana, mfite umugabo ukijijwe, mfite umugabo unkunda. Muri icyo kigeragezo yabashije kunyihanganisha mu buryo bwose bushoboka, kuko yatanyihanganisha njyewe nari no kuzasara, ariko Imana yamubaye hafi yaduhuje ibizi. Ubwo ngubwo rero ishuri mba ndaritangiye, numvaga iri shuri nziga ari kaminuza, nkumva ishuri nziga ishuri mbega ry'umumaro, ntabwo nari nzi ishuri ninjiyemo. Ishuri mba ndaritangiye kuko Imana yambwiye ngo nziga umwana w'umuntu.
nkagira ngo wenda nziga ubuganga nige ku buzima bw'umuntu ngire ne ariko ntago nari nzishuri ninjiyemo ariko ishuri byabaye ngombwa ko ndigiyemo ishuri muri ko rikubibamo umwaka wa mbere uburashize ntegereje urubyaro umwana mba ndamubuze ninjira mu mwaka wa kabiri ninjiye mu mwaka wa kabiri ishuri mba ndigezemo umuntu akaza akavuga ati Betty barakuroze Betty barakuroze umugabo Betty byagenze gutya muricara gutya muzabona bizagenda gute Betty ko muri kubura ubwenge mwakwivuje abantu bakaza umwakaza undakaza undakaza bigeze aho ndavuga niriko reka numva iby'abantu bari kumbwira kwa rukuri umuntu anjyana hantu kumuvuza umuvuza mvuga uti rutwatsi arangije arambwira ati madamu genda ututwatsi utunywe numara kutunywa urahita usama ubyare naragenda abikora ndatunkudwe iryo joro maje kutunywa ndangije urubyaro mba ndarutegereje nkuko yarabimbwe ngo urahita ubyara ndabibura njya gusenga kuko rero nasengaga ndi umukirisitu maje gusenga ngeze mu nzu y'Imana ngeze muri koraririmbamo babarambwi umuhanuza barampanuriye ati yewe muntu wagiye mu bapfumu ihane kuko Imana ntibyemera nanjye nkurikiza ukuntu nakijwe ndi umwana ibintu by'ibyaha mbyanga nta cyaha njyamo mpita mbyumva vuba cyane maje kubyumva vuba cyane negera umuma twe twicaranye ndatura maje kwatura aransengera ndangije mpita numva ko kunywa umuti ari icyaha mpita numva ko kujya kwivuza ari icyaha mpita numva ko ari icyaha ibintu mba mbiretse gutyo kuko nagiye no gusenga Imana irambwira iti yewe nta mwana w'umuntu uzagira icyakumarira nta na kimwe uretse Imana yo mu ijuru izazikagira ikikumara ariko nta mwana w'umuntu n'umwe uzagira icyakumarira ubwo narabyumviye maje kubyumvira ndavuga nti reka nsenge kuko namaje kumenya yuko nta mwana w'umuntu uzagira icyamarira ubwo ibyabo bavuze imba mbiherutse gutyo sinagira ikintu na kimwe nongera gukora ninjira mu mwanya wo gusenga ariko nyimara mu kwinjira muri umwe mwanya wo gusenga nagumye mpora n'ibihanda byinshi bene data mbabwiye kutabyara ni ikintu kibi cyane umuntu wese ufite umwana mukunde umuntu wese ufite umwana mufate neza umuntu wese ufite umugore babyanye namukunde kuko kutabyara ni ikintu kibi umuntu wese agufata ijambo uko abyumva umuntu wese agusuzugura uko abyumva ryashura Imana yambwiye mba ngiyinjiyemo ryashura Imana yambwiye ryo kwiga umuntu mba ngiyinjiyemo ubwo mba ninjiyemo gutyo ahantu ntuye mu mudugudu wa Muhororo ahantu ku nzira hari umuhanda mbega umuntu wese washaka kuza mu mudugudu wa Muhororo baramubwiraga bati manuka gato ku rusengero rwa DPR ukataganda gato umanuka ahantu hantu ubona igipangu cya broke ku mugore utabyara naho ngaho ukate munsi yaho turaza tuhagusange ku mugore utabyara ubwo mba ndimpindutse adresse mba mbaye icyapa kiyobora abagenzi ibyo nkabyumva nkarira ibyo nkabyumva nkagira agahinda ibyo nkabyumva nkagira umubabaro abantu banabanyuze ku bantu ngiye guhaha barangiza ati se ubundi arahahira iki si ukurya kuzuza toilette naba nambaye neza ubundi se si ukwambara neza hari uwagaburira naba ngize ikintu nkoze kiterambere iwanjye ubundi aratera imbere n'indi ari guterera imbere si ibyo azapfa agasiga ntawe abisigiye ibyo byose nkabyumva namara kubyumva muri ngiye nkagira umubabaro mwinshi nkagira umubabaro mwinshi n'agahinda hakabigiye niriwe mu rugo guteka bikananira kurya bikananira ariko umutware wanjye yo kabyara yamara kuza nkamubwira ibyambayeho yarangiza akambwira ati Beti ninjye ugutunze Beti ninjye guhahira Beti ninjye wihangana ibigeragezo byawe wireba ku mwana w'umuntu wende bahurebe n'Imana yawe ubwo ngubwo narangiza nkumva shubije imbaraga mu mubiri nkumva shubije imbaraga mu bugingo akande mu mutima njyewe najyaga ngira kwizera gukeya ariko umutware wanjye akagira kwizera kwinshi igihe cyose niwe wandemaga umutima ubwo ako kababaro nkabayemo ndavuzwe ati buriya Betty ni umugome ubwo atabye buriya ntakunda abana nkaho afite amapfunwe yo kujya kureba ahantu babyaye nkumva ninjye ntibari bumu umwana kandi muri ubwo buryo umugabo wanjye yamye akunda umwana nanjye namye nkunda abana mvuka mu bana icyenda umugabo wanjye nawe avuka mu bana benshi ku misozi dutuyeho hari abana nama nkunda abana ku buryo umugabo wanjye mu gaca yaratuyemo iyo yataga yatanaga amabombo yo guha abana abahakunda abana nanjye mbakunda ariko nkajya mvuga ni burya abantu bakunda abana ntago babagira uru rwandiko
Nugera yuzaru basomere Uhayu rwandiko Nushika yuzaru basomere